igitondo cyiza mwese mukurikiye KGTV Rwanda, mwaramutse neza mwiriwe neza bitewe n'aho muherereye. Iyi ni KGTV Rwanda mukomeje gukurikira kandi kanda subscribe mu gihe utaba urayikora. Hanyuma Lorenzo na Rigani ibyabo bikomeje kugera ku yindi ntambwe. Ubu ikigezweho nuko Rigani ashobora kuba yirukanwe kuri RBA nyuma y'amatiku ndetse n'amagambo yagiye yandagazanya hagati ye na Lorenzo. Biteye ubwoba, biteye n'agahinda. Hano zimwe mu nkuru zivugwa nuko Rugaju nyuma yuko atangaje cyangwa se yandagaje mugenzi we witwa Lorenzo Christian ukora kuri SKFM amwita goregore, ubaka kanya inkuru zigezweho nuko ibibazo biri muri RBA. Rigani ashobora kuba yeretswe umuryango, ni amakuru ataraba confirmed kubera ko yaba ubuyobozi bwa RBA nta kintu burabivugaho, ndetse n'ababifite mu nshingano ba Isheja Sandrine ndetse n'abandi bayobozi ba RBA ntabwo baragira icyo bavuga. Ariko mbere yuko tukomeza, hano hari ikinyamakuru uwitwa Umukada hari ibyo yatangaje, reka tubyumve. Hano hari ibyo yatangazaga. RBA bro, we warwanye na Lorenzo ubundi kuki batabirukanye bo? Nta muntu uri shyashya hano. Bararebye babona umuntu bakwiye kujyanya na Kisekedi ari Lorenzo. Noneho nanjye Rigani ambwire ndekure bombe. Oya Kukejo wa wundi wigiraga umukozi w'Imana ari we warenge uzi inshuro yavuze ngo gore gore Rigani. Kandi ibi bintu umuntu bita Lorenzo azabihomberamo. Lorenzo aribe na opportunity sezerano. Lorenzo yarabanye neza na Samukane kurusha na Rika. Uzi ko hari n'ibintu byagiye bitangwa na Rika. Sasa rero ubwo Rugaju ndetse na uyu muvandimwe Lorenzo ibyabo bikomeje kuba birebire, ibyabo ntabwo ari byiza pe, ntabwo ari byiza kuko burya tujye twemera hari biba bitagenda. Hanyuma hano mu kiganiro na Cheetah Magic uza kuza kumenya icyo yakoze mukanya kashize. Hano Cheetah Magic yarari kumwe n'umutumirwa we, hanyuma hari ibyo batangaje kuri Rugaju, reka nabyo tubanze tubyumve hanyuma tuze gusesengura mukanya. Rigani wenda Rigani ni umunyamakuru ukunzwe ku rwego rw'igihugu, akunzwe ndamo ariko ibyo ngiye sinyabyemerera gukundwa n'ibintu byakaba bifite fact akunzwe kuri arakunzwe kandi ni umwe mu bantu ibintu arabyumva nakwizigira akunzwe kurenza kwizigira ntabwo oya wereke kwizigira nubwo ari umuyobozi wa kira kiganiro ntabwo arusha igikundiro Rigani. Ahubwo se abanyamakuru bo muri siporo ni bangahe bamurusha igikundiro? Hano ukuntu umuntu wenda barahiriwe no kumva ko yavuze niba ari ukuvuga ngo ni amahirwe yagiriwe yo kuvuga wenda abantu bagahita bamukunda, ariko ntabwo bavuga ngo ni ukunzwe mu gihugu. Comment wabonye buriya nizimukunda, yaba ari umuntu bakunda ziriya comment zakabaye zimuvuga gute ko comment wazibonye zavuga ko erega umuntu yakunzwe n'ikintu cyose kibaye. Uzarebe je umuntu nemera bivuge peone munemi wabukuzwe ni Scovia kuko Scovia n'imijugujugwa mutera yose muri comment baraza ati muterekere mama rwa Gasabo wacu. Urumva bakaza bakanagushyikira, ariko wewe comment zaje zose ziraza zikunenga, zaza kuvuga ati warengereye, twari tuzi ko wavuga gutyo. Urumva Rigani afite fact nyinshi ariko barakobesha. Nanjye mwerekeze ko kubona CDS ibi nta fact. Oya reka nkubwira, ariko bagabo ntugapinge. Ntabwo ndapinga Rigani, ntabwo ari fact zingizi. Rigani urumva ni umuntu wize, uzi ko Rigani afite imirimo muri staff ya SOF Special Operation Forces. Ibyo se bimaze iki udafite repetition? Ni umutoza wabo sibyo? Afite akazi muri za Kigali University, ibigo byamamaza biramwizera. Ngabakomeza bamwizera hejuru y'ibyavuze.
erega twemera ko ariko cita ubu nta bantu bigeze batabaza mu buzima ubu se urajya kwihorera no kuza ugatangira kuvuga umuntu ukamuvuga ibyo ushatse byose kandi rigani nyina muzi neza ari nawe bamwizanye ariko se muzi neza yaramubyaye yamuzi neza gute aramuzi neza nyina aramuzi neza ndamuzi neza ngo umuntu hari n'ibindi hari n'ibindi aza kutubwira yavuze hari n'ibindi yatwemereye aza kutubwira ahubwo ntadutenguhe mwaje eshamo navuga umuntu mugiswara avuga ngo akutuka naye kucagura itusi umuntu uri bugutuke agutoranyeza igiti utari bugutuke agutwike shatse rero umuntu wese ntabwo ndi hano nguvuganire Lorenzo nubwo ndi hano kugira ngo mvuge nabi Rigani ariko Rigani nayo nabanza ajya muri comment arebe umuntu wavuze ubimenyera muri comment iyo yari umuntu nane mu cyane tujye dukora ukavuga ngo cita byagenze gutya comment tukazibona bakwataka bagabo yavuze ngo ukabona bakwataka nose umuntu uw'inyamagabe yanditse gutya uwo muri leta z'ubumwe za Amerika yanditse gutya muri Canada yanditse gutya abantu bakwanga bakuziye ariko nawe nasuye muri comment arebe ibintu byose yakoze byose video zose yakoze arebe comment iyo waraho bavuga ukomeza kuza kumenya icyo yakoze mukanya kashize mwagiranye ikiganiro n'umuyobozi wa Radio Rwanda ariwe Uwayo Divin n'ikiganiro wamubazaga kuri ariya makuru ahangaha tukaba ari amakuru dukesha ikinyamakuru wa eshatu akadomo rubanda akadomo rawa rero mwagiranye ikiganiro nacyo tugiye kumva ibijyanye n'ibyo ndi kwibaza ariko zini wabikurikiye njye numvishe Rugaju avuga ko abayobozi be babizi yatangaga umugabo ariko baba babizi ni kimwe ariko nuko n'ibindi byakurikira icyo ni ikimenyetso cy'uko babishyigikiye oya ntabwo kumenya ikintu bivuze ko gishikiye uba kwaje ngo bagabura muzi ukavuga ati yego uvuze ko gishikiye ushaka gusanga unzi ariko mu mwanya wakubaza ibikurikira atereka da cyane gatozi so reka twumve ibijyanye n'aya makuru muri ubu buryo byagenze bite ikibazo cyo ni intambara z'abantu muri siporo zihoraho biba bishingiye kuri za Rayon Sport ibyo byo ndabi ariko ntabwo nzi reyelma no kuri iyi nshuro habaye iki gusa nanjye cyo ntemera ni ibintu byo kuvuga ngo ni imvuga nkoranyambaga zawe se ko kagira imana we abantu barakuzi baba bazi yaba ku mbuga nkoranyambaga yaba kuri mikoro yaba uwandika nyine umuntu aba ariko uko byamera kose amahame y'indangagaciro z'umwuga wacu by'umwihariko z'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru nicyo navugaga ntabwo zibyemera na gato ntabwo zibitorera na gato uko byagera kose aho dusanga habayeho kurengera ntabwo twabireka gutyo turabikurikirana ndumva ari ibyo ngibyo hanyuma uyu Dive Uwayo hano yatangazaga ko bashobora kuza gukurikirana uyu munyamakuru witwa Rugaju Rigani kuko ntabwo ubundi bino babyemera ntabwo babyemera hari ibyo bemera hari ibyo batemera hanyuma nka KGT TV Rwanda twebwe ku ruhande rwacu iki kibazo kimaze kuba kirekire kimaze kuba ikibazo gishobora kuzateza ibibazo urwego nka RBA ntabwo mwakabaye mugitunze abanyamakuru bajya muri ibi bintu byo kuvuga ngo ese ngewe oya bose hari igikwiye gukorwa niba umunyamakuru nka Rugaju rimwe na rimwe twibeshya ko igikundiro kiguha uburenganzira bwo kuvuga mugenzi wawe nabi cyangwa se ukumva ko ibyo ugiye kuvuga biguha uburenganzira bwo kwandarika mugenzi wawe ibibazo byose wagirana na mugenzi wawe mwese muri abagabo ntawe nze gushyigikira hano ariko yaba Rugaju yaba Lorenzo ibintu murimo nkeka ko ni ibintu byo kwandagazanya gusa mwese muracyari abasore ntawe urubaka utekereza amatiku mufite abana banyu nibakora bakazayumva cyangwa se abagore banyu aho bari yubaka kanya ndabizi mufite abafiance cyangwa se n'abandi bantu ariko ntabwo bikwiye urwego rero nka RBA mwakabaye mufata umwanzuro mukagira ibiganiro mugirana n'uyu munyamakuru wanyu ndetse na SKFM cyangwa se SK Sam Karenzi ukagena ikiganiro kirambuye n'umunyamakuru wawe kuko nta hantu na hamwe
uzasanga amatiku hari icyo ayageza ku bantu. Ikibazo ni uko mu Rwanda ubu ikintu icyo ari cyo cyose kiriho itiku cyangwa se kirimo icyo kibazo cy'itiku, gutikurana, gutukana, kwandagazanya, nicyo kintu ubu ngubu kiri gucuruza. Bitakabaye rero bigenda uko nguko. Rero urwego nka RBA, urwego nka RMC, yeka ko ubushize mwihanangirije cyane Isibo FM ndetse na SKFM, ariko aka kanya hakaba hagezweho abanyamakuru kwandagazanya, gutukana ku bw'inyungu zabo bwite. Kwitwa ko ukunze ntabwo biguha uburenganzira, cyangwa se kuba ukurikiranwa cyane ntabwo biguha uburenganzira bwo kuba wakwandagaza mugenzi wawe, cyangwa se watukana, cyangwa se wavuga ibihuha. Birakwiye rero ko mugenzura ibyo mushyira ku mbuga nkoranyambaga, cyangwa se niba ugiye kurikodinga ikiganiro ukabanza ukamenya ese ku ruhande rwanjye njyewe mpagaze he, ukamenya ngo ndaza kubyitwaramo nte. Ko ntabwo bikwiye ko umunyamakuru nka Lorenzo, umunyamakuru nka Rugaju, ibi bintu twari tubimenyereye mu myidagaduro, ari naho ejo bundi nabonye DC Clement ari kwibaza ese aya matiku ari muri siporo iyo abari mu myidagaduro ubu ngubu baba barafunzwe cyangwa se barahamagajwe, atase urwego nka siporo rufite ubwigenge bwo gukora ibyo bashaka byose. Rero birakwiye ko rwose ibi bintu RMC ibihagurukira, kandi ntigire kubogama, kuko niba aka kanya ikibazo cyagerezwe ari SK na Isibo hakabaho kwihanangirizwa, aka kanya kubera ko ari umunyamakuru ku rwego nka RBA akaba adashobora kwihanangirizwa, ntabwo bikwiye. Birakwiye ko ibiganiro dukora byaba bigamije kubaka cyane cyangwa se kwigisha kuruta uko twajya mu matiku no gutikurana nk'abantu bagabo. Rero inzego nka RBA ndetse na RMC murakwiye ko mufata ibyemezo, mwamara gufata ibyemezo abanyamakuru banyu mukabigisha, ndetse n'umuntu wese ugiye kugira ikintu atangaza. Ngewe ubushize navuze ko mbere yuko ikiganiro kiba uploaded, nta buryo habaho nka kuriya ushyira ikiganiro kirimo wenda video cyangwa se ijwi ry'undi muntu cyangwa se indirimbo y'umuhanzi runaka akabamo copyright. Byaba byiza habayemo ko habaho system umuntu yajya ku uploading ikiganiro cyaba ari ikiganiro kigamije gusenya. Kuko nk'umunyamakuru nka Lorenzo cyangwa se Rugaju, niba Lorenzo warise ngo fuck, niba ari ibintu nk'ibyo ngibyo, hanyuma na Rugaju akita Lorenzo ngo ni wazalendo, deja politike yamaze kwinjirwamo na politike. Watangiye kwita mugenzi wawe, turabizi neza ko umwanzi wa, ntabwo twavuga umwanzi nyirizina, ariko niba ari igihugu kimwe kivuga nabi u Rwanda ni Kongo. Kugereranya umunyamakuru nk'umwanzi nkaho ari umwanzi w'igihugu, deje icyo gihe uba warengera. Tujye tumenya rero amagambo rimwe na rimwe tutangaza, ushaka ubwamamare tubukore mu buryo bwiza. Aka kanya Israel Mbonyi ni umuntu ukunzwe n'abantu, ako ntago akora ibyo bintu byo kwandagazanya. Ntabwo aka kanya hari abantu bakomeye cyane, hari abantu bamamaye. Ikibazo mu Rwanda ni uko iyo ushaka kwamamara ukora ikibi, uvuga ibyiza ntabwo agerwaho, ntabwo yamamara. Kwita mugenzi wawe ngo ni wazalendo, kwita umunyamakuru mugenzi wawe nkaho ari umwanzi w'igihugu, nkaho yaciye inkamabere ngo yashatse ko mutingana. Ese niba yarabishatse nuko yabonaga ko nawe ushobora kuba wabijyamo. Ibi bintu rero birakwiye ko hafatwa umurongo kandi ugahabwa gahunda, ndetse buri muntu wese akaba yakwigishwa, akabaho itorero ku banyamakuru by'umwihariko ba siporo, kuko bumva ko aka kantu ko katabareba. Ntabwo umunyamakuru nka DC Clement cyangwa se n'abandi bano bantu bakora jihad aka kanya ariyo, hari n'abandi
bariyo bagiye bavuga bino bintu kubera ko ari mu myidagaduro, ariko muri siporo ugasanga bo bameze nk'aho bari mu gahugu kabo kigenzura. Rero turwanye bino bintu byo gushaka kwamamara ariko biciye mu kibi. Tujye dukora ikintu tuzi neza ko turi kwigisha. Kuba mu Rwanda hagiye kuba monetize cyangwa se kuba Perezida wa Repubulika yaramaze gutangaza ko agiye kubikurikirana, ndetse hari n'amakuru avuga ko rwose nta kwezi kuzashira, ariko ntago biguha uburenganzira bwo kuba wasebanya kuko inkuru yandagazanya ari yicuruza. Hakwiye kwigwa rero byinshi byakorwa. Rero turasaba urwego nka RBA muhugure abanyamakuru banyu. Ibi bintu ntabwo byari bisanzwemo ubwo bari bayobowe na Arthur mu myaka ishize, ariko aka kanya biroroshye ko umunyamakuru wa RBA ukorera igihugu ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru cyumvwa n'abantu benshi, no kwamamara kwa Reagan abikesha kuba yaraje kuri RBA, kubera ko RBA yumvwa n'abantu benshi. Kuba Lorenzo yaramamaye nawe abikesha RBA kuko nawe yigeze guca kuri RBA, ndetse n'abanyamakuru benshi. Ariko kuba kwamamara kwawe ntabwo biguha uburenganzira bwo gutuka mugenzi wawe ukamwandagaza ukamugira nkaho ntacyo ari cyo. Tumenye kubahana rero, tugere kuri byinshi. Na KGD TV Rwanda tuzakomeza kubaha ubusesenguzi kuri bene izi inkuru, ndetse tugamije no kwigisha. Ntabwo tuzubakira ku matiku cyane. Rero ni Shandamur KGD TV Rwanda, kora subscribe, hanyuma naho ubutaha.